Hello everyone people. Today we are going to learn vocabulary. Have you ever seen this vocabulary? Have you ever used in sentences that vocabulary? Let's get started. Address. Address bivuga aho ubarizwa. Address. Spell. Spell bivuga agaca. Value. Value bivuga agaciro. Exhaustion. Exhaustion. Exhaustion cyangwa se exhausted ni agacuho. Iyo wakoze cyane ukaruha rwose uba waguye agacuho, niyo tuvuga exhausted cyangwa se exhaustion. Young interpreting bivuga agacumitajuru. Young interpreting. Provoke. Provoke bivuga kwanduranya cyangwa se anduranya. Anduranya, yes. Ugiye nko gukora interuro wavuga ngo that man is provoke. Uriya mugabo rwose aranduranya. Refuse. Refuse rero bivuga anga cyangwa se kwanga. I refused it. I refused it. Ndabyanze rwose. I refused it. Kwanga, yes. Ni kimwe nka hate. Hate nabyo bivuga kwanga, ariko atari hate y'ingofero. Yes. Misers bivuga kwangiza. Investigation bivuga iperereza. Conclusion bikavuga umwanzuro cyangwa se kwanzura ikintu runaka uba watangiriyeho. Shit. Shit bivuga apu cyangwa se mvaho. Umuntu ari kwiyama umuntu rero avuga ati shit. Yes. Abamwiyamye rwose amubwiye ati mva imbere cyangwa se mvaho. Leave alone. Ndeka njyenyine. Yes. Hano tukagira parents ni law. Parents ni law bivuga ba mwana. Yes. Parents ni law. Live together. Live together. Live together bivuga bana cyangwa se bana n'umuntu. Yes. Ghost. Ghost bivuga baringa cyangwa se ghost bivuga bishobora kuvuga se kibi, bikavuga cyangwa se umuzimu. Yes, baringa bavuga ghost. At least. At least bivuga basi. Basi kiriya kintu ugikoze neza. Yes. Useless bivuga ikiburaburyo. Useless. Hano tukagira irindi rivuga ngo stupid. Stupid rero iki ni igitutsi rwose baba bagututse. Stupid. Stupid. You are stupid. I don't know. Ntabwo ushaka kubatuka. Stupid rero bivuga George cyangwa se bikavuga bazanga cyangwa se igicucu. Igicucu. Yes. Namesake. Namesake bivuga uriya mugabo ni bazina. Namesake ubwo rero bivuze bazina. Amazina nyine iyo ahuye ubwo ni nkaho ari the same name.
tuvuga namesake. Namesake. Be smart. Be smart ni ukuba rwose wambaye neza. Kuba wambaye neza rero tuvuga be smart. Ambara neza, yes. So, kuberwa. So, ni ukuberwa. Hano tukagira irindi rivuga ngo incline. Incline bivuga kubogama. Kubogama muri makeya ni incline, kubogama. Decay. Decay, bora cyangwa se kubora. Hano urugero ugiye kuvuga ngo uno muneke waboze, wavuga uti this banana is decay. Yes, is decay. Uno muneke waboze. Get drunk bivuga kuborerwa cyangwa se borerwa. Gusinda birenze nibyo twita get drunk cyangwa se over drunk. Cyane rwose uba wazahaye, wasinze utazi mwugana, ni kuvuga get drunk, borerwa. Silently ni bucece. Bucece cyangwa se ni uburyo butuje. Last born bivuga umuhererezi cyangwa se bucura. Remy bivuga urwamo cyangwa se kuboroga. Yes. Iyo umuntu bamunize cyangwa se nk'igisambo niho cyane cyane tubona iri jambo Remy. Yes, niho aboroga ijwi rikarenga cyane mbese. Hostage. Hostage bivuga bugwate. Yes, bugwate cyangwa se gufatira ikintu. Umuntu ashobora nko kuba agufite ideni, agufitiye ideni hanyuma akanga kukwishyura. Icyo gihe iyo ugiye kumwishyuza nakwishyure kubera ideni rimaze igihe, rero niho uvuga ati icyo ufite cyose ndagifatira hanyuma bihwaniremo. Yes. Hostage. Candle ni buji. Itara rikoreshwa mu bishashara by'ubuki. Yes. Wanda, kubunga cyangwa se kugenda udafite gahunda, niyo tuvuga wonder. I wonder what you are. Nibaza iyo uba wagiye. Miss bivuga kubura cyangwa se kuzimira. Kubura inzu. Stretch, urankara. Injustice bivuga bwerere cyangwa se agatsi. Uyu muntu rwose yagendeye bwerere. Uyu muntu yagendeye bwerere. Yes, ni ko abantu bakunda kuvuga. Yes. Comfortable bivuga bwuma. Imiterere y'ikintu runaka iyo hagaze bwuma rwose akaba arimo neza, uwo ni comfortable. Ushobora kuvuga ngo you may sit over there comfortable. Icara hariya rwose mutajegajega cyangwa se mwumvishe muguwe neza. Yes. Beget rero ni kubyara cyangwa se yes, kubyara. Become fat ni ukubyibuha. Kuzana umubyibuho tuvuga become fat. Yes. That woman, she's become fat. Uriya mugore rwose arabyibushye. Cut into pieces, gukatamo uduce. Slow walker
slow to walk tuvuga doji cyangwa se urugendo rwa bunyombi. Yes, iyo uri kugenda gake bucece mu gifaransa dukunda kuvuga bleskema. Yes, nibyo tuvuga slow walk, ni ukugenda gake intambwe ku yindi ariko udasakurisha ibirenge. Yes, niyo tuvuga slow walk. Répète ni dondi rero répète ni kwa kundi bavuga ngo inkoni y'umwana ishira dondi. Yes, drop by drop ni doni gutemba kw'igitonyanga kigenda gake ariyo tuvuga ngo drop by drop, niyo tuvuga rero doni. Iriya mvura irimo iragwa doni. Yes, decide tuvuga emeza cyangwa se kuvuga ko ikintu atari cyo. Down there rero ni hariya hepfo. Hano tugira suspension ni findi ibidafitiwe gihamya. Iyo umuntu yakoze amakosa rero niho tumuha suspension. aba ari ikosa utari kukurura neza ukaba watereka twihanganira rimwe tumuhe suspension. Against ni findura cyangwa se fora ni iki mfite. Against who am I have ni iki mfite. Simagro ni fromage, ikiribwa gikozwe mu mavuta y'inka. Cheese, cheese rero niyo fromage. Hakaza jailo ni funga cyangwa se gereza. Foundation ni intangiriro cyangwa se umushinga, akazi, umurimo uri gutangira niwe tuvuga foundation. Yes, mbibutse yuko niba ibi byakubereye byiza rero duhe subscribe. Murakoze.